Ikigo cy'ubushakashatsi ubasha barebana n'iterambere ry'ubukungu kigamije gukora ubusesenguzi bwimbitse gutanga inama mu gushyiraho no kubaza politiki z'iterambere no kongerera ubumenyi n'ubushobozi abashakashatsi bibereje igihugu. Bifasha kandi mu gutegura ibiganiro nyunguranabitekerezo kuri politiki z'iterambere bikanatanga amahugurwa ku bantu ku giti cyabo cyangwa se ku bigo bibyifuza. Ubifuza kuba abanyamuryango ba EPRN muradusura ku rubuga rwacu mwaramutse mwese. Uyu ni umunsi wa kabiri tujye gukomeza training zacu. Ndakeka mwese mwamaze kwitegura. Turaza kwiga kuva saa tatu nuko ndatwanyije iminota mikeya, ariko turaza kugeza saa sita. Dufate pause kuva saa sita kugeza saa munani, noneho tuze gukomeza kuva saa munani kugeza saa kumi. Uno munsi rero mu by'ukuri ntabwo ari umunsi udasanzwe, kubera yuko turaza kwiga ibintu byinshi. Biraza gusaba ko umuntu wese aza gukurikira kugira ngo ibyo tuza kwiga tuze kugendana. Nyirangare wenda tutaratangira, turaza dukora ka recap gatoya, wenda ku bantu basa n'abajoyininze inzu no munsi, ese ejo twize iki kugira ngo baze kugendana natwe, kuko uyu munsi cyane cyane turaza kubana kuri data entry ndetse no kuri data analysis. Ariko ntabwo twagera kuri data entry cyangwa se ngo twige data analysis tutabanje mu by'ukuri kureba se ni ibiki byabanje, wenda hari umuntu joyininze ubu ngubu cyangwa se hari umuntu utarageze wenda ibyo yumva mu ejo. Nshimire cyane abantu banyandikiye comment bambwiye yuko byagenze neza babyize, wenda uretse ko hari byo nsabwa ko uno munsi ibintu bikeya cyane cyane kuri za level of measurements twaza tureba ejo, yaba odzino yaba scale yaba nomino. Ndaza gufata umwanya wenda nze kubigarukaho, ariko ndashaka ko uno munsi tuza gufata umwanya wose tukakoresha neza kuko dufite byinshi byo kuza kwiga. Hari umuntu wese ari agiye kumfasha dukora ka recap gatoya kugira ngo tuze gutangira twese twumva turi tayari. Nyirangahari ku masikirini yacu turimo turareba akantu kameze nka draft, urupapuro ruri kuri sikirini. Tugiye kwifashisha ino draft noneho tugende twibukiranya utuntu twize ejo. Niturangiza kwibukiranya turaza noneho gutangira isomo uno munsi, kuko ndashaka yuko mbere ya saa sita tuba twakavarinze, nyuma ya saa sita tukore exercise nk'eshatu cyangwa enye kugira ngo tumenye ngo binjiza gute data muri SPSS. Noneho nyuma ya saa sita kuva saa munani kugeza saa kumi turaza no kuba duhugiye muri data analysis. Noneho ni gute banariza data, ese wagiye kuri tere ukazana data ukabuza ifite, noneho wanariza gute data? Ariko tuba twifite ingero tuza kwifashisha, niyo mpamvu bitaza kutugora biraza kutworohera. Uru ni urupapuro rwanjye mfite aha ngaha muri mashine ndimo gukoresha, namwe buri muntu wese nawe afite urupapuro rwe cyangwa se afite we yaza kwandika, ubwo biraterwa n'aho wowe wahisemo kwandika. Ariko ngiye kugira ngo tuze kugendana ndaza kwandikamo aha ngaha. Ejo twize iki rero? Ejo twize iki? Twatangiye twiga kuri SPSS. Turabanga what is SPSS? What is SPSS? Twese ino turayizi yuko ari statistical package for social sciences. Iki ngiki nyirango ntabwo tuza kukigarukaho. Ubwo dutangira kuvuga ngo what is SPSS tuyisobanura, twavuze yuko ari statistical ari analytical software dukoresha twanaliza statistical social sciences data. Kuko twamaze kubona yuko ushaka kubaza nuko iki bino SPSS ikoreshwa muri social sciences. Iyo twarabibonyeje twamaze kubona ko dufite ama branch ya sciences, harimo formal, harimo applied science, harimo natural science, none harimo na social science. Bivuze ko rero ino SPSS ikoreshwa muri social science, ko tujya turi dushaka kureba nibihe bintu relation hagati y'ibintu bishaka kugira impact ku buzima bw'umuntu. Tube nk'urugero nawe tuvuze nka COVID-19 dushaka gufata doni twanati wasanga COVID-19 yaragize impact iri negatifu ku bantu. Urumva rwo n'urugero ruri typique ndimo gutanga. Aha rero dukoresha SPSS for social sciences kugira ngo turebe relation cyangwa se impact ibintu bishaka kugira swadi ishobora kuba ari impact iri negative cyangwa impact iri positive. Ariko aha ngaha tuba dushaka kureba cyane ese hariho ibintu bishobora kugira impact ku muntu.
swati impact negatangwa si impact ziri positive twarebye kina none twarabaye tutsinuko iri spaces iri mostly useful kora ko dufitse ama software menshi cyane akoreshwa twabonye za ara twabonye stata twabonye python twabonye ndetse na excel nabana yo ni program dasubwe koreshwa cyane ariko se why spaces is most popular nuko icyo yo popular kamaze kubona iki mpamvu ari popular no duraha abantu wenda batari baharejo nkari kapunya tuze guta tuze gutanga isomo no munsi twese twi hamwe kamaze gukora iki mpamvu spaces iri popular nuko ariko icya mbere cyo kwinjiza data muri spaces biroroha haraho uje rugasanga hari na programu zimwe na zimwe gusaba gukodinga wenda ibintu byinshi cyane babana gusaba nka programu za cyo bita language programming muri mudasobwa ariko spaces kintu cya mbere navuga nuko yoroha gukora icya mbere data entry biroroshye icya kabiri data analysis biroroshye izo nizo mpamvu mu gihugu kwa kuko ushaka kuvuga ushaka kufite data ariko no kuzimanaginga bikagurana spaces rero yo impamvu iri most popular nuko yoroshye ubuzima yaba kwana yaba kwejeza data muri spaces yaba kwandeza data muri spaces kwesha spaces byose biroroshye kwarele byiki kwavuze tuti nizihe two main rules of spaces ibyo twabivuze ejo ni zihe two main rules of spaces amaze kubona yuko mu by'ukuri rules ebyiza spaces two main rules yambe ni data management yambe ni data management ya kabiri ni data analysis iyo tuvuze data management twumva icyanga ugiye kuri tere ugiye kubaza wenda abantu 500 urugero rworoshye nko mu gihugu hajya haba icyo bita census ibarura rusange bakabaza abaturage bose imibereho babayeho ubuzima iki ingano yabo urumva mu kuri izo ziba ari data nyinshi cyane turi muri ugiye niba bafashe igihugu cyose gifite nk'igihugu cy'u Rwanda dufite imirenge ire buhona ingano ari butugari reba imidugudu ariko ibyo byose bakabifata kwishyira hamwe cyo gihe rero SPSS ugufasha ko managing ibyo bintu byose ikabasha kubishyira hamwe yewe rimaze kubishyira hamwe muri ya platform muri yashe twabonye ejo ya data view na variable view noneho igufasha no gukora analyse ese abaturage wenda bari mu gihugu cy'u Rwanda ni bangaye bafite akazi none tanye gukora noneho analyse ni bangaye wenda batize uri winje muri analyse ni bangaye wenda babyariye waba bakwaga wenda babyariye bakiri batoye ni bangaye bafite inka ni bangaye baba mu nzu wenda zifite sima ibyo nibazo bigendana no bizamo muri professional tuza gutangira mu kanya ariko two main rules of spaces iya mbere ni data management kubaza kuba ufite data noneho warangije ukajya gute ukanazimanaginga kuzimanaginga nta kindi ni ukubasha kuba zose wazi consolidating ahantu hamwe kugira ngo uze kubasha kuzifasha muri data analysis twarebye iki nanone twavuze tutse niyo mpamvu turimo kwiga spaces impamvu ya mbere ni uko icyo tuba dushaka ni gutanga report ni ukwanaliza ibyo dufite kandi kwanaliza ibyo dufite is about report data analysis amaze gukora ko impamvu ya mbere ari ikintu bita research ubundi ukunda gukoreshwa cyane reka nkana kuko abenshi ari abanyeshuri twamaze kubona ko ikintu cyitwa research ejo turabona tuti research ntabwo ari ukuntu wenda uvuga ngo ngiye mvuye mu cyumba ngiye mu kindi njye gushaka urufunguzo ahubwo research is a process amaze kubona ni process itangira kuri problem statement aho utangira gusobanura ikibazo ni ikihe kibazo ngiye gukoraho kwanza ukakidefinisa isangira ngaho hari abantu benshi bajya bakunda kugorora no kwandika problem statement icya kabiri kuko twinjiye muri research ni research objective ni uko tujya gukora ino research objectives kuba hari ama research menshi cyane yakozwe kuri COVID-19 wenda abantu baraze COVID-19 ni bangahe yagezeho effect cyane ushobora kujya kuri research questions none uko utangira kwibaza ibibazo uzabaza abantu research questions none uwo amara kuva da research questions umaze kwicara hamwe ubwo ngo nzabaza bino bibazo kubera yuko ari byo bizama ibisubizo none urandi ugatekereza ese ino research ngiye gukora is it qualitative cyangwa iri quantitative is it qualitative cyangwa se iri quantitative is it qualitative or quantitative niba ino research yawe iri qualitative ubwo bivuze ngo ujye gutekereza ku kintu bita focus group discussion kubera yuko hayo wenda inshuro nyinshi yadukunda gukora wenda ngo qualitative ngo ni interview
ariko ubundi inshuro nyinshi focus group discussion ni iguha mu byukuri uko abantu bumva ibintu wenda baje abantu wenda gahunda ya gira inka ese gahunda ya gira inka wenda gira inka hari ikintu yafashije wenda abayihawe icyo ni urugero kugira ngo nubwo n'ibisubizo bya nyabyo nuko wegera abantu ukababaza wenda ukabaza umuntu ese kwa leta yaguhaye inka hari ikintu byagufashije urugero wenda mbere ajya kuguha ibisubizo mbere wenda ntafite inka ntabwo nabashaka guhinga ngo neze kubera ko nta fumbire nabonaga abana banjye barafite ikibazo kubera ko nta mata babonaga ajya gukora ibibazo bibona n'ibisubizo biri uza kwanariza utifashisha imibare ariko noneho niba ugiye gukora research iri quantitative biraza gusana no kuza kubaza ibibazo biza kuguha ibisubizo biri in terms of numeric mu mibare nutabona ibisubizo biri mu mibare ntabwo uza kubasha kwanariza done zawe niyo mpamvu ikintu cya mbere ugomba gukora muri qualitative research is about questionnaire. You have to design a questionnaire. Questionnaire ntabwo ari ikintu wabyuka mu gitondo ngo uvuge ngo ngiye gukora ngo questionnaire ngo questionnaire yose ngo nza gukora ngo iraza kumva ibisubizo. Ahubwo aha ngaha ugomba kumenya ngo questionnaire igomba kuba imeze ite, igomba kuba ifite format, igomba kuba ikozwe n'ibiki. Niba uza gushyira muri questionnaire ibintu bitaza kuguha resulta icyo gihe mu by'ukuri uraba ntabwo research yawe cyangwa se ntabwo ibintu ushaka kugeraho ntabwo uzabigeraho ikindi rero umaze gukora questionnaire nta kindi uhita ukora uretse kujya kuri tere noneho go to the field ukajya kuri field noneho ukajya gushaka noneho amakuru niba ari qualitative ubwo ni ugutangira gutegura ubwo nzabaza abandi ese niba ari focus group discussion n'abantu bangahe nzabaza nzabasanga hehe nzabageraho gute ese bazanyemerera nzakayeho uburenganzira noneho utangiye planning ya research yawe ubugutse niba ari qualitative bizagenda ukunguka ariko nandi quantitative noneho making sure yuko wadesayininze questionnaire yawe noneho ugiye kuri tere questionnaire zawe mu bag ugiye kuri field ugeze kuri field rero baguhaye questionnaire baguhaye uhaye abantu nyine ibyo bagomba kuza birumvikana buri muntu wese ugiye umuha questionnaire agomba kuza noneho rero barakujurije uzanye noneho data zawe ufite data noneho mu ntoki ufite questionnaire zuzuye neza icyo ugomba kurageze muri rumu noneho ni data entry noneho ujya gufata ibyo abantu bujuje ugere gute ubyuzuze muri SPSS data entry aha ngaha twavuze noneho winjiye muri kariya kantu ko kumanajinga za data zawe noneho data entry wenda wabaje abantu igihumbi ni nk'urugero abantu igihumbi urumva ko inzu kopi zingana noneho ugiye kuzishyira hano zose ugende winjiza buri muntu muri sisiteme ya SPSS buri muntu muri sisiteme ya SPSS niyo mpamvu ahangaha intera ahangaha kuri process wenda kuri quantitative niyo mpamvu nk'ibigo bikomeye ugenda ugasanga bafite nk'abantu badesayininga wenda questionnaire yose wenda abantu babizi cyane bakavuga bati niba tugiye gukora research wenda team runaka niza questionnaire niba wenda tugiye gukora ku kintu runaka team runaka niza izakora questionnaire kugira ngo bakore questionnaire izatanga ibisubizo bikenewe noneho nuza muri data entry ahangaha wenda nk'ibigo bikomeye nko mu rwanda rwo twavuga wenda nka statistike ahangaha singiza kuba afite wenda nk'umuntu winjiza data wenda ari umwe ntekereza ko ari temu nini igomba kuba niba ari abantu wenda ari nka resensazi y'igihugu cyose uko yagenda kuza agomba kuba ari temu nini igomba kwinjiza izo data zose muri sisiteme ya SPSS mbere yo kuzamariza iyo umaze kwinjiza data entry iyo biterwa n'ukuntu iyo research yawe ingana niba ari research nini ubumvikana ko yarafata iminsi myinshi naho research ntoya n'umunsi umwe wagira gute wakwinjiza data muri SPSS iyo umaze kwinjiza data muri SPSS nta kindi ukoretse data analysis none ugiye kwanariza data ahangaha birashoboka yuko abantu bakora questionnaire atari bo bakora data entry atari bo bakora data analysis biraterwa n'iki ese iyo questionnaire idesayininze ite ikoze ite icyo ni ikintu cya kabiri ese izo respondent barangana bati niba ari abantu bakeya umuntu umwe yabikora ariko niba ari abantu benshi birasaba kubifata itimu y'abantu benshi noneho umuntu wese akagenda yinjiza data bakazafata bakazihuza niba rero noneho ari data analysis ntabwo bishobora kuba ari itimu y'abantu nka babiri cyangwa batatu cyangwa icumi bitewe na done ukuntu zingana yaba ari done nkeya n'umuntu umwe yaragute yazanariza buri cyo agikurikiyeho ni reporting noneho ugiye gutanga raporo reporting and interpreting of your research none ugiye gukora presentation and presenting your research your findings
noneho wa byose wabirangije wa byose wakwagiye kuri field ufite data wazishyize muri spaces wakoze analyse noneho ugiye gutanga raporo ino raporo ishobora kuba impamvu dukoresha ino data analysis ino raporo ishobora kuza iri muri in terms of graphs in terms of tables biterwa nyine n'ukuntu uza kubwira ngo biza kugufasha muri interpretation muri turaza kujya muri data analysis yona turaza kwibona impamvu nanone impamvu twavuze nka why SPSS is most popular ni uko iduha nanone ibisubizo biri in terms of table and graphs kugira ngo biza kudufasha muri data muri analyse kuko kwanalyze ibintu biri muri tableau kwanalyze ibintu muri graphs biroroha cyane kurusha uko wavuga ibintu biri mu magambo ibi rero nibyo twamaze tuvuga ejo ikindi rero twabonyejeho cy'ingenzi twainstaye software ya mu mashini yacu abenshi turayifite iyo ntabwo tuza kubigarukaho wenda n'abashyashya wenda nabwo bagira ikintu twahebye ejo ni ikintu bita variable twamaze kubona ko tuvuye kuri tere biriya bintu turacu items zacu niba wenda ufite ibibazo icumi utwo tunajya gukora agenda waje umuntu wenda economic status waje umuntu wenda niba yarabyaye cyangwa atarabyaye niba wenda yarakoze divorce yataye ikoze there's what you call very variables kuko twinjira no muri system ya SPSS ntabwo tuba tugivuga ngo wenda ngo twaje umuntu ngo byagenze gute ahubwo tuba tubyita variables nizo ziha agaciro ibyo byo twagiye tubaza abantu ikintu twarebye ejo twarebye kuri data view and variable view tuvuga ko data view ariho ni nka stock y'amadoni tuba dufite urumva niba ufite nk'amadoni igihumbi wenda baje abantu igihumbi aho hantu stock izo doni zose no kwita muri data view niho twita muri data view noneho muri variable view noneho niho dushobora no gusobanura n'izo variable none izo arizo variable izo arizo ese ino variable iri numerike variable iyi string variable ufite iyo value niba wenda ufite value ari imwe value ya kabiri value ya gatatu ese iyo variable hari iya misinze ese ifite iyo scale ishobora kuba ari numerike ahangaha twarimo tureba kuri wenda nk'urugero twarimo tureba kuri name muri ariko cyane cyane reka mbivuge hano kuri kugira ngo bize gusobanuka neza ati kuri variable view ndashaka gukora recap kugira ngo nituza kwiga hatagira umuntu uza kuvuga ngo bino ngiye ntabwo nabibonye variable view muri variable view turimo tuvuga wenda kuri tuze gukora recap kugira ngo tuze kugendana twabonyemo akantu bita name tukiri kuri name ahangaha twabonye icyo bita roles n'aya mabwiriza yo kwandika names muri variable view amwe muri yo ni aya icya mbere variable view ntigomba gutangira umubare ntigomba gutangizwa mini n'umubare ikintu kiri numerike ntushobora kwandika ngo rimwe gender ibi ntabwo bishoboka rimwe gender ntabwo bishoboka igishoboka ni uko wakwandika ngo gender rimwe ariko wanditse rimwe gender ntibishoboka mwana amagambo ruru ya mbere niho kwandika variable in terms of name bigomba kuba ari ikintu kiri alphabetic that is rule number one rule number two ni uko iyo variable itagomba guheretswa na period urugero nka exclamation mark agatangaro akabazo akadomo akitso utwo twose ntabwo twemeye gukoreshwa muri urimo wandika variable muri koramu ya name ikindi muri koramu ya name ntushobora gukoresha ama special characters iyo tuvuze special characters harimo za arobaze harimo nk'akanyenyeri harimo nka za hash icyo twita wenda urwego ibyo byose ntabwo byemewe gukoreshwa muri koramu ya name izindi rero twarazibonye ejo ngira ngo izindi ikindi ni uko biba byiza wanditse iyo ari ibintu birebire biba byiza iyo ugerageje kubigabanya niba uvuze ubaje nk'umuntu urugero ukavuga ati wenda n'urugero rworoshye what is your economic status umuntu ashobora kuba yavutse wenda in terms of employment wenda ufite akazi cyangwa nta kazi ufite icyo gihe ntabwo wakwandika ibintu byinshi ahubwo ugerageza wenda kwandika utuntu dukeye niba wenda iyo ari imbere ni employment ushobora kuba umuntu afite akazi atagafite urumva ntabwo wandike ibyiza ni uko wandika variable ukageza ukuntu wayandika ntuwo ari ntoya niba ari ibintu byinshi kubera ko iyo wanditse ini ntabwo bavuze ko ubundi intuzi iri standard ntabwo ubundi variable zigomba kuba zirenze ama characters umunani
twarebye ejo ibigomba kugira rules zo kwandika name zo kwandika name muri column ya rules zo kwandika variable muri column ya name byo twarebye mwabisubiramo twiga icyo bita type hamaze kwandika ko dufite ama type menshi cyane izi variable twashyize muri name ziba zifite ama type menshi cyane iyo ari type iri numerique urugero nimero y'irangamuntu icyo kintu kiri numerique izo ngizo iba ari type twita numerique noneho rero itari numerique iba ari string niba noneho ugiye kuvuga nk'ikintu kitari umubare cyangwa se ugiye gushyira wenda nk'ibintu by'amagambo muri spaces noneho byitwa string urugero twavuga wenda nk'urugero wenda nka name of respondent niba umuntu yitwa Mukamana it is a string ntabwo ari ikintu kiri numerique bizine twabonye ndumva nama afite ikibazo ikintu twabonye cyo bita WDF nayo ibirimo muri ntuza muri ze variable view ngira ngo twarebonye ejo nubwo tuza kwigarukaho WDF no nivuga no ingano space ese ibintu giye kwandika birareshya bitse natubuze wenda nko ID y'umuntu nimero y'irangamuntu urumva ifite imero 15 ifite ama characters 16 biba byiza rero niba ugiye kwandika ikintu kiza kugira ama characters arenze kuko SPSS yo iduha default y'umunani bifite default y'umunani niba wumva ko ibintu ugiye kwandika biza kurenga ama characters ama digit umunani gerageza wongere izo digit niba ari ibintu wenda biza kubera tube nk'urugero nk'izina wenda nzamurerera ikimana yamumpereye bitandukanye no kwandika izina ya ngongo Jean ibyo biratandukanye nyuma nzamurerera ikimana yamumpereye ifite ama character menshi cyangwa se ama digit menshi ariko navuze ngo Jean urumva ifite ama digit atarenze ane ndakeka cyangwa atanu tujye rero niba ugiye kwandika muri variable view kuko variable view niba ugiye gusobanura buri kantu kose kaza kujya muri data view kuko data view ni stock none variable view none ntusobanurira ibyo bintu byose biza kuba biri stock muri data view ok hano rero biterwa niba ari ibintu bibi SPSS yo yandika kugeza wumva uza gushakira niba ari ibintu ari hano tuno dukeya niba ari ugiye kwandika name niba name yawe tuba urugero arija kandi SPSS rwa default y'umunani singa kubihindura ariko niba uzi kujya kwandika wenda ikintu kinini cyane wenda uhindure ingano kugira ngo ibyo nta muntu afite ikibazo ikintu twarebye ejo ni column niba tumeze nk'urugero kuko ntuze abagwaye default y'umunani aha ngaha column ni ingano byose ni kimwe n'ubundi bijya kumera nka width nta tandukaniro ririmo cyane ikindi ni values noneho aho ugiye guha amavariable yawe za variables tuvuga nk'urugero nko ku bintu ushaka kubaza umuntu ikibazo ariko witeze ko ashaka kuguha igisubizo kimwe mu bisubizo wenda bingahe wari stins tuvuga nk'urugero ushaka kubaza umuntu uti wenda ese what is your marital status ukavuga one I'm single two divorced three separated four widowed ukagenda uvuga ngewe urumva tumaze kuri stinga araza guhitamo igisubizo kimwe mutwo tuntu twose muri rero data view aho twavuze ya masitoki y'amadone yacu biraza kuba ngombwa yuko ibintu tuvuze uza kubiha valeri urugero rworoshye wenda twavuze tunareba ejo nshaka kubaza ngo what is your agenda urugero rworoshye what is your agenda rimwe male kabiri female none nkakubwira ngo ugiye gukora agasirikire uze kuzuzamo igisubizo cyawe ahangaha what is your agenda swat ahangaha niteze ibisubizo bibiri niteze kumbwira ngo gender urasubiza male hano urasubiza uti wenda ndi umugabo cyangwa se ndi umugore ibyo ni ibintu bisanzwe hano ni muri variable view noneho niba handuza muri SPSS yawe ukavuga uti one will represent male one represent male noneho female hano two will represent female ubwo muri ya stock yacu twavuze muri data view
ntabwo tuza kubonamo ibintu bya nushyira muri imwe biragaragara ko bavuze yuko kuko twamaze gukora muri variable view ntusobanurira izo variables zawe ni izihe ntutangire ubusobanuro variables yanjye ubusobanuro bwa mbere icya mbere cyo ifite type ya numerique icya kabiri nuko ifite valere ya rimwe icya gatatu nuko iri nomino cyangwa odino noneho muri data view ibyo ngibyo ntabwo byitayeho data view iyo ifite byavuye muri variable view niyo mpamvu rero ugomba kubanza kumenya ngo data view hajya mu iki ikorwa ite ibimeze ite icya kabiri none variable view hajya mu iki ibyo ni ibintu umuntu wese agomba kubanza gufata uyu munsi ikindi twarebye ibi ntabwo biba bigize biri muri ibindi ntabwo wenda twavuga ko bigeze cyane hajya twabonye bya missing abafite endi spaces bayifunga uretse ko mometse kuyifungura kugira ngo tubanze tugendane ndashaka ko uno munsi tuza kwiga ibintu byinshi wenda missing ni igihe urimo kwandika waje umuntu ikibazo ugiye gushyira ugiye wavuye kuri tere noneho ubaza abantu ibibazo ariko marerezo ma hari abatagusubije swat hari respondent hari ushobora kuba atari inyangamugayo ukavuga ati wenda ukamubaza ikibazo ntagisubize icyo gihe urabivuga ni bangahe batasubije urabivuga muri spaces wendutsi ni abantu hagati ya batatu wenda na batanu cyangwa n'umunani abantu banabajije ntibageze gute ntibasubije cyangwa se uti kuri kino kibazo nabajije wenda particular question abantu hagati ya cumi na batanu na mirongo itatu barifashe ntawageze gute ntabasubije icyo gihe spaces yo muri data analysis iraza kuba ibisubizo byizewe ibindi ni alignment ibi ngibi byo nta kindi kintu twavuga ni aho ushobora kuba daneza ushobora kuzishyira left right cyangwa center ibyo byo nta kigoye kiriho ibi ngibi byo spaces ari gukorera nta kibazo ntabwo birirwa bitindaho cyane noneho ikindi twarebye ni major aha major ngiye no kugarukaho major ngiye kuzigarukaho mu kanya izingizi zo ni notice izingizi zo ni notice kuko ndaza kuzigarukaho muri explanation kuko abantu benshi bagiye bazimbazaho ejo izo major ntahari tutumvise ese skeya ko nyumva ndimo kuyitiranya na odino ese ko nyumva kuyitiranya odino na nomino ubu twamaze kubona ko ahangaha dufite three types of lever level of measurement level of measurement ni eshatu level of measurement ni eshatu twabonye iya mbere ya scale iya mbere akabenda myandiko ku nguku twabonye iya mbere ya scale twabonye iya kabiri ya nomino twabonye iya gatatu ya odino ariko izi ngizi ndazigaruka byimbitse cyangwa se by'umwihariko noneho akandi ka nyuma kari muri spaces ni akantu twita role ese iyo ntuza yawe igiye gukora iyihe role ariko ibi ngibi kuko turi muri introduction to spaces ino role nta kintu tujya kuyikoresha kuko ino role swat ushaka kuba ndashaka ino variable yanjye nashyize muri spaces igomba kwenda kuba iri dependent variable ino variable yanjye ndayita independent ino variable yindi ndayita independent ariko ntabwo ahangaha muri introduction ntabwo tuzakureba kuri ntabwo tuzakwibanda cyane ino role turaza kuyireka amayandi magambo hano ibintu bituraje inshinga muri ino ntuza yacu ni name bandika gutse name icyo ni kimwe ni type ese type imeze gute urimo urayumva icya gatatu ni values uzi gutanga values ino values igendana n'iki navuze ko kugira ngo ugere neza ugomba kufite ibita code book cyangwa book of codes wenda mbyandike book of code igitabo kirimo wenda amakode wagiye uvuga ati wenda mail wenda ku kibazo cya mbere kode natanze kuri mail ni rimwe kode natanze kuri female ni kabiri none urumva ufite waje abandi bibazo wenda baje abandi ibibazo nka mirongo itanu kandi wenda bibazo nka makumyabiri birasaba ko ugenda ukodinga ugenda utanga amavariyo yabyo urumva ko ugomba kuba ufite nibura ahantu runaka ku ruhande wanditse ayo makode abantu wanditse amakode tuhita book of code cyangwa se igitabo cy'amakode aha ngira ngo rero ni ibingibi twabonye ejo uno munsi rero turaza gukora iki turaza ku etape ya mbere ndashaka ko tuza gukurikira
etape ya mbere mu gukora research ihera kuri questionnaire design first step ni design questionnaire buri munsi nuko tuzakwiga nituva kuri questionnaire noneho turaza kuri nitumara kuri questionnaire noneho turaza gukora data entry nituva kuri data entry kuri etape ya gatatu turaza kuri data analysis nituva kuri data analysis noneho turaza gukora interpretation cyangwa se presenting of I mean the category under interpretation interpretation of findings toza gukurikiza izi etape kuko ari enye tye kwanzira kuri ni gute bakora questionnaire iyo niyo assignment ya mbere dufite nituvaho ni gute benjeza data muri ni gute bafata ibyo bibazo biri basubije muri spaces noneho ni gute bakora data analysis noneho ni gute benterpreta izo data zawe ngira ngo nanga tuza ninga ibituza kwiga noneho ni turangiza tuzo kwa exercise zigeze muri ebyiri cyangwa eshatu noneho tuzo kwa evaluation nimugoroba nyuma y'amasomo bivuze ko uno munsi ni ukora cyane bivuze ko uno munsi ni ukurikira kugira munese ibyo tuzo gukora aho uza kugira ikibazo uraza gutera uraza kubaza turaza kubibona kugira ngo tuzo kugendana neza okay Okay. Kuri screen yacu hariho questionnaire. Ariko twabaze ko tuzana guhera tugiye kwiga anga purpose yo kwiga questionnaire. No kumenya ngo questionnaire igiye kuguha ibisubizo bi qualitative. Uraza kubikora uti uraza kwa ino question yagutse anga basa gukurikira mbo SPSS comes into picture after data has been corrected mani magambo SPSS iyo wafashe data I mean result ya nyuma none nuko iza under picture bivuze ko cyangwa in the picture you translate the questionnaire into codes and enter data in SPSS hari umuntu n'utubire twingenzi cyambere questionnaire akanakano ka mbere icya kabiri code za code twavugaga book of code icya gatatu noneho kwinjiza ibyo bintu byose muri data view ya SPSS bivuze ngo questions in the questionnaire are mapped into variables twabivuze ibindi iyo ibyo bibazo byose ibyo bintu byose ibyo bibazo byose twa biri ku rupapuro biri kuri sheet bagusubije abantu ibyo nibyo twita variables mani magambo twinjiza SPSS twinjiza ibyo twinjiza muri SPSS tubyita variables questions respond format can be of the following types anga ibazo byose uzaraza bigomba kuba biri muri izino type kwari ukwari icyambere closed ended ugomba kubaza umuntu ikibazo mini ndiye kubisobanura mu kanya what is a closed ended questionnaire I mean question what is open ended with a numerical response what is open ended with a text response what is multiple response questions urumva questionnaire ugiye gukora igomba kuba iri muri zino forum kwarenye mari magambo nta kibazo kindi wabaza umuntu aza gusubiza swat kigomba kuba kiri closed ended cyangwa kiri open ended with numerical response cyangwa kiri open ended with text response cyangwa kiri multiple response questions izindi type enye tuzishyira ahantu uzinota ahantu kuko nizo uzakoresha ibihe byose muri questionnaire what is closed ended so nibyo kuvuga hariya yari rumaze kubona you convert all these format into numeric or string ibi twabivuze mani magambo ibi bintu ujya kuvuga hangaha uragerageza ukuntu abantu bagusubiza ibintu biza kuba biri numeriko icyo ni cyambere nibitaba biri numeriko bimwa kuba biri muri string ibyo twamaze kuba icyo bita numeriko niki string niki ibyo nduva ntacyo batukize gute tugifite hangaha okay noneho rero
Example of respondent format not quite a quick closed-ended question. How is your satisfaction with the customer service of the staff? Fanda chizeho, chizeho company, chango se ichigo, kitadu mungu wana kujangwenda wakabana, tazwa ngo tujie gukora, tujie gwa ngoende chigulu na kwenda na habuji, satisfaction never can have, really excellent, na vuzi chigulu na chitaweneka mungu wana, kujia ngo tutazaku wangwenda ngo tukavuzi chigulu na haka, harawa ngo tukavuzi ngoende ngo customer hapa tanga service nziza, haku wajumu ni chivazi chimezu kungu. What is your satisfaction? Is it customer care mnicho na chagoba kuha imezit? Chango so ya nichi wishu ya kwe kure evaluation. Is it wenda bakule na evaluation na lingume assessment? Lingume za tatu. Tuba service imeze good. Baka coding. Rimwe. Excellent. Kabiri. Good. Gatatu. Bad. Kane. Very bad. Urumva ko no uhereye ahanga bino bintu washize mahanga aha nuza guhera ukora makode. Za kode twabuze. Ukavuga uti niba ari rimwe niba ari excellent muri data view yanjye ndaza kuri presenter yuko ambaye ninja gusobanura ibintu bintu bansubije ndaza gutanga code mvuga ko rimwe iraza kuri presenter excellent kabiri good gatatu bad kane very bad ibyo twabyumvikanye uko biba byiziye ufite ahantu runaka urupapuro runini cyangwa se mwikayi ugende cyaramo ayo makode. Kwa ku kibazo cya mbere natanze code izingizi. Navuze yuko ku kibazo cya mbere wenda nabaje umuntu navuga ngo niye ese tuba service nziza natanze code bako remain excellent kabiri ni good gatatu ni bad kane ni very bad. Kuje saka kabiri nabaje umuntu navuga ngo are you what is your agenda? Nta na code ivuga ko nansubiza zero arabari umugabo nansubiza rimwe abari umugore. Ibyo niyo twabyumvikanye. Iki kibazo rero it is closed ended. Mani magambo nta kindi gisubizo kindi uno muntu aza gusubiza kitarahanga. Mani magambo wa murimisi. Ibi naza kugusubiza gusa naho mu byukuri umutekereje. Ariko bavuze ati ndano kandebe ibi niba gutekereza ko byanyinda koze niba service dutanga itari excellent. Iri good, iri bad cyangwa iri very bad. Okay. Then you code hano urugero ugakodinga bara rimwe iraza kuba ari excellent. Kabiri iraza kuba ari good, gatatu iraza kuba ari bad, kane iraza kuba ari very bad. Okay. Respondent format. Ya kabiri ni kwa mtu wakuri ya nini mwende nduga rojero, please indicate your agenda, wa murimise, gender, shwa kuwa ari female, jango shwa kuwa ari male, code, rimwe iravuga female, kabiri iravuga male. Ibi ngibi, ndumva akakano ka closed-ended question, hamunta kumbiza. Iya kabiri ni open ended with numerical response. Open ended with numerical response. Ari ni handi ubaza umuntu kibazo mbo wamubajije wamubajije ari kuwana muri misi. Wamubajije what is your average expenditure in the restaurant on a weekly basis? Ari kwamubwira uti ugomba kwandika ibibazo byawe, ugomba kwandika umubare hangaha umubare registre turashaka umubare. Even though it is open nubwo ugiye kwisanzura nubwo ugiye kuvuga ibyo ushaka nubwo ushaka kuvuga ngo wenda ngo nkoresha wenda amayero igihumbi nubwo ngo nkoresha amayero wenda 500 nubwo ngo nkoresha wenda amayero 100 ariko wa munimise cyo dushaka angaha ni open ended icyo dushaka angaha ni umubare. Okay, ni umubare angaha ni open ended wambwiye nuko cyo kibazo kiri open ariko njyewe mfite ukununza kugira gute mfite ukununza kugishyira muri data view yanjye. How many years have you been registered as students at navuze hano kaminuza itari mu Rwanda kugira ngo bitaza kujya ngo nabaga banaje kubirefera kuri example zindi. How many years have you been registered waweze muri kaminuza imyaka ingahe? Okay, wa umuntu kino cyose kiri open ariko urebye mu byukuri kiri closed kuko no muntu usa n'umuntu muri wowe usa n'umuntu ufite ibisubizo aza kuguha ari kukeneye uko ibyo bisuzo biri tentative uri mutekereza ese nabyo njye abantu batekereza no mani magambo kino cyose kiba kimeze gifite format imeze ukunguko ni open ended with numerical response mani magambo response angaba ntabwo azaza kwandika amagambo azokoresha imibare kugira ngo bize kudufasha muri data analysis. Niba vuze ngo wenda ngiye niba abantu 500 bavuze yuko muri restaurant bakoresha wenda amayero igihumbi
mu cyumweru mvuze wenda menshi wenda amayero wenda amayero wenda 50 mu cyumweru undaga nkoresha amayero 35 undaga nkoresha amayero 20 undaga nkoresha amayero 80 biraza kutubwira ngo muri restora abantu bakoresha amayero angana ku ngoko mu gihe kingana n'icyumweru okay No, open ended with text response. No, hano ugiye kubwira umuntu noho yandika ibyo ashaka. No, agiye kwandika igisubizo. Ariko nako igisubizo agiye kwandika ntabwo aza kugitekereza. Urugero, I would like to have an assortment extended with the following product. Hano you list the product. Urugero rworoshye. Cyakubwira ngo muri zino products ngiye kukubwira uraza guhitamo imwe uyandike. Ese wenda urugero rworoshye abana bakunda utudomo tubiri biscuit shikarete amata yurist ukavuga product nyinshi cyane ariko ukamubwira ngo ibyo bintu uranyandikira igisubizo mahanga logique irimo ahanga niyi nubwo agiye kwandika igisubizo ariko we muri ya code book yawe nubwo wavuze ngo abana bakunda bombo shikarete biscuit amata bra ibintu byinshi cyane ariko ibyo bintu waristinze urabizi urandika urajya gutanga code uvuge ngo umuntu wasubije nubwo yavuze ngo andika igisubizo kiri mu magambo wenda urugero amata ni nk'urugero wenda urugero biscuit ni nk'urugero ukajyana no muri ya code book yawe ukavuga uti nubwo abantu basubije mu magambo ariko umuntu wasubije amata afite code ya rimwe umuntu wasubije biscuit afite code ya kabiri umuntu asubije shikarete afite code ya gatatu nubwo asubije ibintu biri texte biri mu magambo ariko ntabwo bikubuje yuko n'ubundi ibisubizo aza kuguha uza kubikodinga in terms of numeric ngira ngo birumvikane okay none tugiye kuri ya scare characteristics ibingibi bya multiple choice ya multiple choice nayo ni uguhitamo nko kukubwira wenda nk'urugero nabwo ni nk'amahitamo ijya kumera nk'ino yo hejuru twatangiriyeho multiple choice ni nk'ijya kumera nk'iyi ngiyi nayo ibiri closed ended questions kuko nabwo ni multiple choice ni ukuvuga ngo baguhaye ibisubizo byinshi then you are supposed to choose one answer mu bisubizo byinshi bageze gute baguhaye mani magambo ni uko ibisubizo abantu bagiye kuguha ntabwo umuntu mubaza ikibazo ngo narangiza ngo wandike texte ngo wandike paragraphe ngo nurangiza ngo ugende uyisome mu gihe cyose uzi neza ko kuno ukora qualitative research ariko ari quantitative research ubwo umuntu mwakwicara ukamubaza ese wenda gahunda ya ejo hezo yibonutse akagusubiza mu magambo wenda ntara savinga byari bimeze uko nguko ibyo byose ava ariko ari quantitative research ahangaha make ngo ashobora kumenya ugiye gusubiza ibintu amaze gusubiza ari ibintu uzi neza yuko uza kubyandika muri SPSS bikaza gukundira nubwo zikubita gukundira umenye ko iyo question yawe bayikoze nawe nawe namujya mureba nko mu masave tujya twuzuza wenda kurwana wenda tube nk'urugero nka sensors wenda niba hari abantu bajya banyuzuza mujya mubona ukuntu ibintu byose biba biri in terms of bari kubaza ikibazo niba bari kubaza iki kibazo Okay, hari umuntu waje tutere twabonye Okay, hari umuntu waje ikibazo yabaza tukamwumva umuntu waje ikibazo yabaza tugakomeza umuntu umanitse ikiganza ni Theoneste si bo nteza yabaza tukumva ikibazo afite kugira dukomeze ndimo kubaza
Dukonyumva. Tone sara twumva cyangwa dukomeze ndabona atarimo kubaza sinzi. Kubaza. Okay, Tone sara buzo kwa ngubwo araza kugaruka cyangwa se kibazo cyaraza kucyandika ahantu noneho. Noneho dukomeze. Nabuze ndaha. Igihe cyose azagarukira araza kunyira tubwira ariko ndabona kizaba mu kiganza. Tone sara niba twumva yabaza aba yatatwumva twakomeza noneho akaza. Igihe cyose akozera turaza ku turaza kumva ikibazo ashaka kubaza ariko acyandika ahantu kugira ngo naza kuza tuze kumusubiza. Ntabwo uri kumva. Sinzi ashobora kuba harimo ikibazo ariko hari njye nari ndi kumva ndashaka kubaza. Toneste wa kongera aza niba bari kukunda naye ndi kubaza usimbaho ndiye nakunda. Hello Presta la ritmo no kuri kuko habari mo kumwumva ngiye tangi kutere nakunyumva. Tone si yangane gatoya. Hello? Muri kutwumva? Muri kutwumva? Muri kutwumva? Muri kutwumva? Ngobwira Toneste noneho yabaza ikibazo twumva. Elize wowe uri kutwumva? Elize? Yego ndakumva. Yego ndakumva. Sam uranyumva wowe? Sam uranyumva? Nge ndi kukumva ariko sinzi niba uri kunyumva. Sam uranyumva? Nge ndi kukumva siwa. We trainer rero sinzi wowe niba ari kunyumva ngo mbaze. Reka ducekinge gatoya turebe
Hello. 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 Umuntu umwe ihuye nambwire arimo aranyumva ko ngiye no kumva. Anselme. Umva njye ntabwo nema kubumva pe. Sam. Ntabwo nema kubumva. Ok, none ndakumva. Ndakumva Claude. Abandi. Ndakumva cyane. Wari muzo zirafunze. Ndakumva cyane Claude. Claude nimo ndakumva. Claude wavuga ndimo ndakumva. Claude. Abantu bari barimo kunyumva. Hello, Anselme. Hirwa Olivier, urimo uranyumva? Olivier?
Olivier, uri muranyumva? Okay, sawa sawa. Abantu bari ubuye, ramenje uri muranyumva? Ramenje uri busogo, uri muranyumva? Rameki? Okay. Yego yego. Ah, umuntu witwa Eliza arimo aranyumva? Eliza y'ubusogo? Eliza? Okay. Okay. Yihuye, umuntu yihuye answer me. Arimo kunyumva urihuye? Ibuye byagenze bite interneti yagiye? Ibuye byagenze bite abantu baranyumva yewe nimwe musigaye? Olivier uracyanyumva? Yirwa Olivier uracyanyumva? Yego ndacyakumva Sylvain. Olivier? Yego Sylvain. Ndakumva ndakumva. Olivier? Yego Okay, no, ibuye byagenze bite? Hariho umwe reka. Hariho umwe bose bari muri sare. Bari muri sare. Nyine hariho undi se? Hari harimo umwe twasiyeri. Ko ntawe uriho n'ubu ngubu. Genda ujye kumwemba. Zana mbahamagare. Ndakumva.
Arimo urasanga. Anga tugeza hagati. Muzo se yabana be. Ya internet bafite. Hola. Muy bien. Hola. Muy bien. Perdón. No necesito que tenemos como un pan. No me morí con hacer menario. Me voy a morir con no me morí con. Yagenze bita internet yabuze yagiye. Internet na. PowerPoint na bigaragara. Kubera iki hariho iki kuri screen? Kubera iki hariho iki kuri screen? Izina.
Dari me yuhu yuhu mana nyumba? Aseri meno nonga garutse ono nayini Aseri me Rame kora me no no muri mu ngagarutse ono nayini turu bamwe bari bari Hello? Answer me. I'm not sure. Silvia, uri kunyumva? Silvia? Ele não vai falar Silvia? Claude? Oui. Ndimo ndakumva ntacyo mbwira. Okay, none wakomeza ndumva haje umuntu uvuye kandi ndakeka bari kumwe muri class. Okay. Mbo murakoze cyane twari tumaze umwanya twafashe ikiruhuko kubera internet. I got to go to the PowerPoint. Mu bantu bari huriye cyangwa se habajije witwa Tony sinzi niba kiriho cyangwa se abantu nabaze wenda mu presentation zabanje mbere none hano habe yarabaza dukomeze meze Hello wi ndakumva kibazo nari mfite hariya batubwira ngo ushoboye kugenda ufite question ya noneho ukabaza question
hanga nyine kuri imeza kwa point n'amushiza x gutu bade kandi muri spaces kubishyamo n'undi birakunda ukuba kidukodinga wenda tukashyiramo ngo rimwe ngo bade tigire kabiri gutyo nyine ugende ubike How is your satisfaction with the customer service? Firma turumvikana none ibisubizo rero ubwo none ujya muri ya rebo tujye gusobanura cyo twita satisfaction cyari cyo none ni kuzavuga ngo nushaka kurandika no magambo yose how is your satisfaction uri name nuko yabo tutagera ama babanya ko principe ni muruzi yo kwandika names yambe nuko name igomba kuba ari unique okay agatayi cyo narindi kubazaho ubwo gutayipinga muri name ahubwo gukodinga nyine tugiye muri value kuvuga ngo trentira bari imwe good be kabiri bad be gatatu no ubikodinge muri ubwo buryo n'ujya muri data view uzasanga wenda kuki tutarekeramo ano magambo kanariza ari amagambo gusa ari okay urakoze cyane icyo twita data okay ubundi specifically niba ari qualitative research ubundi data ni byakaba ari ibintu biri muri ibiri numerique ubundi mane magambo tujya gukora ibintu biri qualitative research done ubundi zose byakaba byiza ziri in terms of numerique niyo mpamvu tujya zikuntu dufata ibintu biza kugira amakode tukabikodinga kugira ngo tuze kwirinda ama string menshi muri data view yacu muri data set yacu nizihe ngaruka zaba mu gihe string zaba ari nyinshi muri data set yacu nizihe ngaruka zaba mu gihe string zaba ari nyinshi muri data set zacu mbonye ngaruka ya mbere mu by'ukuri urimo uranyumva okay urumva icyo turimo cyambere tunagambire ni iki turi muri research iri quantitative ntabwo tujya gukora research iri qualitative kora ikintu no cya quantitative nituza kujya muri data analysis wenda uraza kubibona twanaliza imibare ntabwo twanaliza amagambo sibyo mu yandi magambo nitujya muri data analysis urugero rworoshye natuvuze wenda ngo name sibyo name of respondent iyo ngiyo ntabwo tuza kuyikoresha muri data analysis kuko nako ntabwo ari variable ntabwo ari variable iri numerique okay no kuvuga ngo noneho spaces ubwo ntabwo yasanaliza data iri string mbo data zi string spaces yabo isubiza iri bias bitagize ibyiza
ibyiza wagerageza ukuntu ibisubizo byose wabonye ubikoding cyangwa se biza in terms of numeric none se wenda aho ngaho nk'ikibazo na hisize ushobora kujya nko kuri tere ariko ufite igihe gito yawe ufite igihe gito yanyine wenda yo gukora iyo research yawe eh coding is somehow time consuming nakuntu ndi wabireka biri string wenda ndirengera iyo bias iri buzema ariko muresha igihe gito yamfite okay ibyo rero icyo cyo gukora ubwo araza kugira analyse ebyiri sibyo urimo aranyumva ndikumva niba nta mwanya ubona ufite ibyiza kugira ngo ubwire abantu aho kugira ngo ubwire abantu bakuzurize questionnaire uzi ko nta mwanya ufite ahubwo noneho ukora focus group discussion uza abantu icyarimwe ufata iminota 30 ubabaze bagusubize baguhe ibisubizo biri qualitative noneho ugende wanalize ibyo ngibyo noneho mu makamba niba nta mwanya ufite niba nta mwanya ufite wo kubaza abantu bagusubiza ibibazo biri nimerike ibyiza tegura ibibazo 10 cyangwa 20 bite n'icyo ugambiriye noneho ukoresha interview ufite data set ugasanga ufitemo data ziri string ariko na cyo kuzikodinga byagenda gute data ziri string nk'urugero gusanga data set irimo excellent gutya good bad ariko zidakodinze ukazanariza ute nibwo nkabasha guhita nzanariza mwirengere yasi yabo mu gihe data zaba ziri nyine zaba ziri string hari icyo ajya waboneye basi nta kiri utware niba wenda icyo gihe nyine ntabwo ugiye kwanariza ibintu biri bizavuga imibare yifata kuko nitujya muri analysis turaza kwanira tugende kuri percentages okay urugero rworoshye purusizi ngizi wenda za wenda zagizweho yifakte kuri covid bitewe n'abantu babajije okay niba tuya gukoresha ni percentages bivuze ngo biraza kuva n'undi mu mibare ndumva ibyo bintu byumvikana mayine magambo hano ruruziniye cyangwa se ikigambiro ni iki niyo mpamvu questionnaire igomba gukora questionnaire ugaragaje ukuntu niba ari quantitative research ibibazo baguha bigomba kuba in terms of numeric okay niba ari qualitative research noneho ugerageza ibisubizo baguha biri in terms of wenda mu magambo text mu magambo ukoresha abari interview wandike cyangwa se ufate amajwi baguhaye ugende uyande uko babikubwiye ubundi utange kuko harimo type ebyiri za data abintu harimo type ebyiri ya mbere ni qualitative ya kabiri ni quantitative banza wibaze ngo ibintu ngiye gukora ndashaka qualitative cyangwa nashaka quantitative niyo quantitative ubwo ni imibare ni quantity in terms of number numva byumvikane ibyo ngibyo byumvikane niyo mpamvu no questionnaire ugomba kubanza kubaza ngo umuntu ibigiye kumubaza ikibazo namubajije aransubiza iki ibyo agusubiza uko biri kose uba urimo kubiteganya kuko n'ubundi muri quantitative hari ubwo urimo gukekeranya ibisubizo ariko utabizi neza ukavuga uti ntacyo reka mubaze ansubize njye ndaza kubikodinga niyo mpamvu tuba dufite muri quantitative icyo twita code book igitabo kirimo amakode kuko amakode ni ngombwa kugira ngo uze kuyashyira muri data set yawe okay voilà maximum aha reka dukomeze urakoze cyane kandi ku kibazo bajije ubwo n'abandi basobanukiwe niba ugiye gukora questionnaire abanza wibaze ngo ndashaka juste answers zimeze gute niba ari answers ziri muri uko abantu bumva ibintu perception nyine genda utegure interview genda utegure focus group discussion bagusubize ubundi ugende ukore niba uzi ko bakubaza ibintu ushaka ibintu by'imibare kora nyine questionnaire uzi neza ko ibintu baza kugwa biri in terms of quantity okay okay twari tugeze nka kuri scale twazi tubaye cyo bita level of measurements
ahari abantu bagiye bampa comments ngo hari byo tutumviseho neza mu dusubiriremo ndimo ndafata square nkayitiranya na nomino ndimo ndafatanya nomino nkayitiranya na ordino nibyo kwari ako zino level of measurements nazo ni ngombwa cyane muri variable view kwanze ko harimo rero nuza eshatu ntabwo nagize ikibazo umuntu umwe yambajije ejo avuga ati ni ukubera iki zino level of measurement zitagaragara muri data view ntabwo nabyirengagije nacyo turaza kukigira ariko tubanze twumve ngo nomino ni iki ordino ni iki scale ni iki mbo mwabanye ko angaha kuri scale hariho also it is interval or ratio it is also interval or ratio dore kuri ordino ordino twamaze kwa nuzi ikiranga cya mbere ibigomba kwene bitera rank ranking abaje abantu ranking urugero rworoshye ahangaha kuri ryo twumva tubaza ahangaha wahaye abantu rank ranking aya ti se what is your customer I mean what is your satisfaction with customer service wavuze rank ya mbere agomba kuba ari excellent rank ya kabiri good rank ya gatatu bad rank ya kane very bad that is what's called ranking wajiutanga rank murabaze umuntu ikibazo wenda wiga muri ufite iki warangije aya mashuri rimwe rank ya mbere premier rank ya kabiri secondaire rank ya gatatu university rank ya kane masters rank ya gatanu ugakomeza nyine rank mane magambo cyo twita ordino ni ibintu biri categorical ni ibintu biri categorical ni ibintu bashaka kugenda ukategoriza bango kategori ya mbere kategori ya kabiri kategori ya gatatu kategori ya kane kategori ya mbere ni umuntu ino service dutanga iri excellent kategori ya kabiri service dutanga iri good kategori ya gatatu service dutanga iri bad kategori ya kane service dutanga iri very bad that is what you call category you categorize you try to categorize izo ntuza zawe ufite ndyo twitsa ordino noneho hano bavuze ngo in your opinion would you say the price at this is a market na fashanga are higher than nino nayo ni soko tube nkuru rugero wenda se akwenda nabwo ibisubizo mugiye kuma nabwo wenda tube nkuru rugero nko mu Rwanda wenda se ibicere wenda bya Simba supermarket wenda ugeranyije wenda na Tedemi wenda se Simba supermarket ibiri hejuru ya Tedemi urumva you categorize ino nino zayambe biri higher than biri about the same biri lower than you try to categorize nyebita ordino mugihe ufite wagi ranking ibi wagi uha ibintu category iyo twita ordino iyo revenue yita level of measurement iyo major ibari ordino gira nganga hani turangiza ndaza kwakira ibibazo nka bingahe kugira ngo tuze kuba kuri ibintu bintu twabwumvise kobera yuko mukanya turaza ndaza kuba sharinga exercise nini noneho tuze kuyikoraho twese ni exercise ndende aho ibibazo birimo kwibaza byose niho byose babiwumvise okay tujye kuri turajya kuri level of measurement what is your age what is your age you categorize category ya mbere you see nani biraza gutandukana what is your age nta category iriho ibingibi byirengageze biri hano byirengageze ibingibi vuga yuko nta bihari ibintu vuga yuko nta bihari what is your age utudomo hano hari utudomo subiza ufite imyaka ingahe icyo gihe ntago ibikiri ordino iba yahinduye noneho level of measurement ariko because what is your age bavuze category ya mbere ufite imyaka hagati ya 15 na 25 that is the first category second category afite imyaka hagati ya 25 na 40 second category third category urumva hano harimo ikintu bita category bageze gushyiramo ama category ngira ngo category nta muntu utarimo kumva nabuze ikinyarwanda cyavuga category neza ariko ngira ngo nta muntu utarimo kujumva neza icyo ndimo gushaka kuvuga what is your age muraza kumva nk'ejo twaravuze ngo age turavuga ngo it is scale kubera yuko imamu za kwabwira scale ni iki ariko category niba naratekereza ko umuntu wese yumvise ngo category ibintu abantu bafashe ibintu barabikategoriza bagenda bishyira mu makategori category ya mbere igizwe n'ibingi category ya kabiri igizwe n'ibingi category ya gatatu igizwe n'ibingi category ya kane ugakomeza okay level of measurement ndano statement ziranga ya mbere kuri a I always look for bargains niba ngiye ku isoko buri munsi ngerageza guciririkanya aha strong ugly ugakomeza category ya mbere strong disagree ya kabiri ntago bari disagree cyane ya gatatu ya ibintu mwe birumva you see the category people they abantu bageze gushyira ibintu mu makategori iyi ngi ngira ngo mu byo kuri ordino nta muntu utumvise ko ordino ari igihe izo variables zawe
bazishyize mu maranka cyangwa bazishyize mu maka zigore. Ok, scale niyo bita major iri continuous. Mayandi magambo ahangaha umuntu afite umuntu amba na ifite utuntu tubiri, icya mbere ni igihe major iri continuous, icyo ni kimwe. Icya kabiri ni igihe igisubizo kigomba kuba kiri quantity, kigomba kuba ari ikintu kiri numeric, nicyo twita scale. Icya mbere igisubizo bagiye kuguha kiri continuous bivuze ko umuntu ashobora gutanga ibisubizo bitandukanye. Ndabajije umuntu ngo please indicate your age. Mbajije abantu bangahe, abantu ijana, please indicate your age. Uwa mbere 15, uwa kabiri 30, uwa gatatu 35, uwa kane 10, uwa gatanu 20, uwa gatandatu 21. You see it is continuous, really continuous. Ariko nanone ubaje umuntu ikintu aguha igisubizo kiri continuous, imyaka wavuze imyaka 5, imyaka 10, 15, 30, 35, umuntu wese avuze uko abyumva. Ariko reba ahangaha, what is your age? Kuri odin kategori ya mbere ugomba kunsubiza niba ari hagati ya 15 na 25. Ubwo noneho rero uko twashyize mu makategori, nitujya muri values, ino valeri ya mbere hagati muri imyaka 15 na 25, dushatse kwabiha valeri. Avuga tuti umuntu ufite imyaka hagati ya 15 na 25 turamuha kode ya rimwe. Bano bantu bafite kode ya rimwe. Anafite imyaka 25 na 40 afite kode ya kabiri. Afite imyaka hagati ya 40 na 60 kode ya gatatu. Hagati ya 60 na 90 kode ya kane. Urabona ko hano muri odino inshuro nyinshi tugomba gutanga kode kuri buri gisubizo. Mu gihe ahangaha kuri scale twandika buri gisubizo umuntu yatanze. Urugero rworoshye, uhembwa amafaranga twavuze would you what is your average expenditure in the restaurant on a weekly basis? Birimuki, this is a response iri continuous, kuko umuntu wese araza gusubiza uko abyumva, ariko asubize in terms of equal answer. How many years have you been registered as students at Benue University? Urasubiza ibintu biri in terms of numeric. Imyaka 3, imyaka 4, imyaka 5, imyaka 3, imyaka 7, umwaka. Nubwo ngo this is a response iri icyambe iri continuous, icya kabiri iri numeric. Ngira ngo nitakujya muri question ya ibyo ngo nako tuzakubikaruka. Okay. Anga. So, please indicate your age. Ano biri continuous, ano biri ikindi kandi biri quantitative. How much do you think a typical purchase of term life insurance? How much do you think a typical purchase of full term life insurance policy pays per year for that policy? Hano harimo akamenyetso k'iki? Kamadorari. Bivuze ngo ugomba gusubiza ibintu in terms of quantity. Mane magambo, two characteristics of scale. Icya mbere umuntu ariye kure ajye gusubiza ibintu uko abyumva, ajye gusubiza nyine uko we nyine ameze. So idea we ni iyihe? That is a scale. Idea yanjye bla bla bla, imibare imeze ku nguko. Icya mbere ibyo bintu biri scale, kuko ibisubiza umpa bitandukanye n'ibyo undi muntu ampa, bitandukanye n'ibyo umuntu ampa, ariko biri in terms of numeric. Okay. Noneho wenda indi ntashyizemo ahangaha, wenda njye kuyisobanura, niyo bita nominal. Nominal ni igihe ufite variables, ariko twavuga yuko ntabwo ushaka gukompara imwe n'indi. There is no comparison between one and another. Iyo ni kimwe. Ariko icya kabiri, ibyo bintu bigomba kuba biri string. Mani magambo, icyo gisubizo kigomba kuba kiri in terms of words. Nini muntu yagusubije, uravuze uti wenda what is your name, izina. Ntabwo wakompara uko izina uko nitwa Sylvie ngo bikompare na Jean. Sylvie arukwe, Jean arukwe. Ikindi kandi aba bantu ni bafite amazina atandukanye. Ikindi ni uko ibyo bintu basubije ibiri string. Niyo kwita nominal. Nominal ifite ibihe bisobanuro. Icya mbere ni uko there is no comparison between variables, icyo ni kimwe. Icya kabiri, ibyo bintu bigomba kuba biri string. Niba tuzi icyo kwita string, ngira ngo nta muntu utaza gusubiza ikibita variable ya nominal.
Mira anga. Ninde muntu ufite kibazo anga. Ufite kibazo anga yabaza kujya dukomeze. Ikibazo. Yego, ninde ko narimo kubona? Wazamwe ninde? Honest. Honest. Yego. Ukuvuga ngo wenda ateguye nka pensioner wenda ubaza abantu wenda niba bafite akazi cyangwa se bari employed hanyuma ukaza kukoding ukavuga umwe yagusubize ngo yego indi ngo no urumva izo ngizo ziba zibaye numeriko ntabwo ziba zikiri string ubwo se zaba ari nomino zaba ari scale zaba ari Okay. Ejo akaje twariganye. Eh twariganye. Okay. Turimo tuvuga ngo What is your agenda? Urukuba. Eh ndabyumva twariganye ndiko ku. Eh twasubije gute tuvuga ngo what is your agenda? Kunumva nakibuka neza ra Okay umuntu urihuye ejo tuvuga ngo what is your agenda twasubije ngo iki Habuze n'umwe Anseli mende munda kumva Okay, we have some other service. Yakadukomeze. Warubaje utitsiyo enda mbaje umuntu kibazo wose ufite akazi cyangwa nta kazi ufite. Ibyo bintu biri nomino biri odino biri scale. Kubantu twiganye. Nta muntu wamusubiza. Antene mureka vuga ndimo namwumva Yabari iki? Yavuze ko ari gukurikirana imibare. Yabari nomino. Okay, bwana. Te honeste. Te honeste. Okay. Lukango twama Okay, twamaze kubako yuko ikintu kiri scale. Turi kumwe? Ikintu cya mbere kigomba kuba kirangwa n'ibintu bibiri. Ikintu cya mbere icyo kintu ugomba gutanga kigomba kuba kiri mu mibare. That is why number two
nuko igisubizo gisa naho mu byukuri umuntu arasubiza kwa byumva. Okay, ufite imyaka ingahe? Ni nk'urugero. Ntabwo nkubwiye ngo nyandikira ko wenda ntabwo nakodinze, nta kintu nashyizeho, nta kodi natanze. Si nkubwiye ngo ibintu uza kunsubiza njyewe nabideteriminwe. Okay. Mbese nta limitation naguhaye. Navuze ngo ufite imyaka ingahe, uransubiza. Ariko in terms of number, nama birumvikana. Akwaje umuntu ngo what is your employment status? Nicyo warumbajije. None ndakodinze, njye gukodinga. Rimwe, kode ya rimwe nta kazi mfite. Kode ya kabiri mfite akazi. Nageze gute? Ubwo wakodinze nyine? Na kodinze. Nubwo nakodinze, ubwo nakodinze rero. Bivuze ngo ibisubizo byanjye ntago biri scale. Iri string nyine ubwo nyine za ubwo ubwo n'urugendera mbere utarakoding. Yeah. Nje ubwo nyine nari nabwo nyine nari nabaye confused niba icyo gihe mba namaze kodinga ziba zabaye numerike bivuze ngo ubwo myise nomino naba mbyishe kubera ko ari condition yaramaze kutubwira ngo zigomba kuba ziri na string nyine kugira ngo zibe ari numerike. Okay. None ariko babisobanukiwe? Ego. Okay, voilà. Rakoze cyane. Hari undi muntu ufite ikibazo, ninde wazamuye? Ndabona nawe, yari wowe ndakeka. Okay. Reka dukomeze. Okay, turacyari ahangaha kuri levels of measurements. Tumaze kumva scale. Ndo twayumvise nimwe bwako icyo bita kuri nomino, mvuga yuko ikintu cya mbere kiranga ugomba gutanga ibintu biri string, icyo ni kimwe. Icya kabiri nuko ibintu ugiye gutanga nta comparison bifite. Nushaka gukompara ibyo bintu bibiri ngo bikunde, ni nko kuvuga ngo amane magambo gukompara umuntu n'undi, amazina yanjye nayo nta comparison bifite. Niyo mpamvu twavuze ngo bino bintu biri nomino. Impamvu twatangiye kwiga tubore ni ukubera iki? Ni ukubera yuko gukora data entry biroroshye, gukora data analysis biroroshye. Ikintu mani magambo kiba kigoye ni ukumenya ngo questionnaire yanjye yubatse ite, ni ukumenya ngo ngiye kubaza abantu ibibazo bimeze bite, ese biri qualitative, ese biri quantitative. Niba ari qualitative ndicara hamwe nandika ibibazo nzebaza abantu bansubize ibyo bansubije bari byo nandika. Nari quantitative ndameke ngo washaka ko nibura ibintu abantu bansubiza bigomba kuba biza kugira amakodi, ndaza kubikodinga. Ejo bundi hagiye kuba ibarura rusange, we sinzi ngo nigeze, ariko niho haba ibarura rusange. Uzareba kuri questionnaire statistics zubaka, igomba kuba ikurimita, igomba kuba ngo urugero ufite abana bangahe, baratikinga babiri, batatu, bane, bagende bashyiramo abantu batanu, urumva ko biraza kuborohera gufata iyo mibare bakayikodinga, kuko ntago bafata data zose z'igihugu ngo bazishyire muri SPSS ngo bikunde, cyangwa se bakora analyse ngo bikunde. Ariko niba bavuze ngo bagiye gukodinga, wenda mu gihugu abantu babyaye abana babiri ni famiye 500, ni urugero wenda rworoshye. Icyo gihe muri analyse biraza kubafasha mu gufata policy wenda yo kugabanya wenda kongera abana, amenye kongera wenda umubare w'abana abaturage babyara cyangwa se kubagabanura. Niyo mpamvu ranga kuri quantitative, ikintu bita questionnaire ni ikintu cy'ingenzi cyane, kuko abantu benshi kwandika questionnaire n'ibintu bigoye. Ikindi iyo tuvuze ngo ni qualitative research, inshuro nyinshi ubundi ibi iba yemewe niyo twita focus group discussion. Okay. Then coding data into the SPSS, gukodinga data into the SPSS, ubanga ufite code book wicaranye imbere yawe, then you convert questions into variables. Mayani magambo, ibibazo biri kuri questionnaire yawe biri ku rupapuro, iyo bigiye muri SPSS ntabwo bikiri ibibazo byabyiswe variables.
Aha, variables twarazibonye, twabonye name, twabonye variable label, ahantu ujye kwisobanura, twabonye values, twabonye level of measurements, tumaze kwisobanura, noneho ntekereza yuko angaha uvuguzi, nzi gukora questionnaire, nzi gukodinga, ikintu cyose ndakizi, ngiye gukora research iri qualitative, ngiye gukora research iri quantitative, none icyo ngiye gukora ni ukwinjiza data zawe muri SPSS. Data, hano navuze ngo data analysis, ariko noneho angaha tutarageraho hari kandi gashapitre ka data entry. You know data analysis turaza kwiga nimugoroba kiye kuri data entry. Twese dufungure SPSS yacu. Tumaze kwiga theory none tugiye kwiga practice. Ibyo twaheremo mu gitondo byose byari biri muri theory. Ariko nanone by'ingenzi. Bivuze ngo ino theory ubugomba kubanza ukayumva. Reka twese tujye kuri dufungure SPSS yacu. Noneho dutangire dukore noneho ibintu muri practice ubumenye ni magambo muri schedule twihaye ikintu cya questionnaire turakirangije tumaze gusobanura questionnaire uko bimeze tumaze gusobanura ibihigize byose noneho tugiye no kwinjira muri data entry kwinjiza gute data muri SPSS dukodinga dute ibintu nk'ibyo ngibyo hano imbere yanjye ngiye gushyiraho Okay. Nyirango twese turi abenshi niba turi kumwe twashyizeho nono SPSS yacu. Muri SPSS yacu anifite data editor, ino data editor igizwe n'utuntu tubiri, igizwe n'icyo bita data view ndetse na variable view. Mane magambo ino ni window ya mbere. Ni window ya mbere. Uko SPSS igira windows igeze muri enye niba atari eshatu. Window ya mbere ibita data editor aho mara magambo twediting aho dukoresha twediting dushyiramo amadone yacu data mu ntoya mbere ni data variable view aho none tugiye gusobanura n'izo variable tugiye gushyira muri spaces ya kabi noneho stock ese iyo tumaze gushyira muri variable view izo data zistoka he zistoka muri data view izo rero stock izo stock z'ama variables nizo twita metadata. Metadata. Mani magambo metadata ni stock ya amadata yose ufite. Yuko ibintu turimo ni ibintu bifitanye isano n'imibare statistique. Icyo bita metadata ni ukuvuga ngo ni set these are a set of variables. Set of variables. Ufite zose ahantu zose zazi nita muri metadata. Aha ngaha muri variable free twarahabonye ejo ko none hariho ugiye gusobanurira izo variables zawe zose. Variable yawe urayandika ya kabiri ifite ye type ya gatatu with irangana gute ifite ze digit irangana gute ya kane decimals ese muri yo variables ya urashaka ko inyuma y'umubare haza kujyaho decimals zingahe ni nkuru gero narworoye wende waje abantu ti wende uko abantu bareshya ni nkuru gero uti wende mavute wenda rimwe ni wenda gatanu n'ibice birindwi wa kabiri afite metero zirindwi na santimetero 25 wa gatatu afite wenda santimetero na santimetero eshanu na santimetero wenda 15 inyuma ya metero na santimetero numva santimetero zari mu bice umugabo ndashaka wenda ko imibare yanjye nta bintu bya santimetero biza kuzaho ndashaka ko navuze metero eshanu ngo ni eshanu none eshatu n'eshatu cyangwa se ndashaka wenda inyuma ya metero imwe wenda hazaho santimetero imwe cyangwa se mani magambo umubare umwe nyuma y'umubare wenda nyuma ya metero haza kuzaho santimetero ariko muri numerike imwe rebo naho dusobanurira izo variable washyize ahangaha niwe wavuze name noneho ahangaha uko hano twavuze ko ugomba gushyiramo utuntu ugomba gukora utuntu dutoya wabaje umuntu what is your satisfaction muri what is your satisfaction bra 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 ibintu byinshi cyane hari ufite ikibazo hari ufite ikibazo
Jeremy system whatever. Jeremy. Jeremy cyangwa sa hari umuntu wafunguye mikoro ye na abayizimba. Alright. Jeremy. Okay. Turanga kuri no mbo turimo ture kuri no twese dufite SPSS yacu imbere yacu turi kuri variable view turi kuri data view twarangije tap ya mbere kwa questionnaire none tugiye kuri kwinjizamo none ho zone muri SPSS yacu tutangire ku rugero rworoshye mukanya turabaha exercise kugira ngo muze kuzikoraho amine turaza nakoze questionnaire nini wenda atari nini cyane ariko irimo ayo makategori yose twavuze yaba nomino yaba odino mane magambo iza kudufasha kumenya buri kano kose muri nonuzi iyo tuza gukoresha rero ni no tuza gukoresha muri data analysis muri data analysis niba mu nibaye baha kuri email zanyu maraza kwa muyifite dukore exercise buri munsi ayifite imbere ye uje ubaza ikibazo urebe ikuntu ya ikoze urebe ikuntu twagiye tuyandika none nawe evaluation ni mugoroba uraza kugenda wirefera kuri iyo example twageze gute twatanze urugero rworoshye wenda ndashaka kuvuga wenda tujye gukora nk'ingero nk'esha tutangwenye wenda twina dushyira nk'imibare kugira ngo munesa twahera ku byoroshye birumvikana none tino tuzamana n'utundi tunenda twinshi ariko twahera ku byoroshye urugero hano dufite tujye kuzihimba tujye guhimba angaha variables ariko ariyo nabahaye tutaza guhimba abo none twageze gute twanditse wenda ugiye kubaza abantu ni nk'urugero wenda uti ugambiriye wenda kureba niba mbonemo natekerezo iyo tugiye gutanga wenda uraje tugiye kubaza abantu tugiye gushaka uko abantu batekereza wenda kuri wenda abantu bagizwe ingaruka na coronavirus ni nk'urugero twihaye muri aho ngaho tugiye no kureba tugiye kubaza tugiye kwipoza ibibazo ahangaha ngiye kuzaza nandika ikibazo n'umuntu wese uri ahangaha ashobora nawe kuza kuvuga ati nanjye ndumva nifuza kuba nabaza kino kibazo umurespondent cyangwa se ndumva nshaka kumenya amakuru ameze uku nguku aha ikintu cya mbere kubera ko tugiye kubaza abantu benshi turaza guha nimero tasiyo ama nimero yacu cyangwa se natubite wenda namba sheet number bifatanye na turi kumva I think that it's a problem of connection maybe
Mwihangane gato ya nk'iminota itatu umutire nageze akabazo kuri mashini ariko kagiye gukemuka. Mashini istatinze atari yabibonye. Ariko birahita birangira.
Okay, answer me. Answer me, Racha Nyumba. Answer me, Racha Nyumba. Kuko na umusinzi ndimo urimo arabaza ikibazo bigarangira nacyumvise sa nubaza wenda cyeka cyeye kugira ngo ngire numva cyangwa kuko nabo nokumva neza sinzi cyangwa se kinyandikira muri message awa mama ni message ndayitangiye bwana nundi ubusogwa nawe abatagura ikibazo amene turafata ndi muntu wihuye umwe none no dufata no uri gusoko umwe cyangwa babiri noneho na uri uri Kigali hawe ndi umuntu ufite ikibazo uri ahantu hatandukanye nabwo yatubwira noneho tukaza kujya muri data entry na data analysis nta muntu ufite ikibazo kuri questionnaire ya cyangwa se kijyanye na teori ari magambo twayirangije yose ubwo rero ntegereje igisubizo cyanseri kigiye kuza kuri SMS namara kukibona nkagisubiza hakaba hari umuntu umwe wihuye nabuza kubaza ikibazo nakibona nabwo nkamusubiza nkafata abandi babiri b'ibusoko nabo nkabasubiza nkitegura noneho nibirangira fate urijuri i Kigali hageze umwe nawe uri ahandi hatandukanye nabwo twamwakira noneho tukaza gusubiza kuri data y'inzwi nta muntu umwe ufite ikibazo kuri ijyanye n'amatsiko ntegereje igisubizo ikibazo cya cyanseri hari n'undi muntu uri kuye wenda umwe ashobora no guta anyandikira message noneho nkaza guhita gisubiza cyangwa se uri busoko kuko numvise n'amakumva neza muri kuvuga nawe ashobora kubategura ikibazo cye gitwojya kuri message nabaye nimero yanjye kuri 0788 536 554 noneho ikibazo ufite kuko numvise n'amakumva neza amajwi wamara kucyandika mesaje ndagukurikira noneho ngende mbisubize mpereye ku bantu bikubwiye nkomeze isoko noneho mbaze kugenda hano i Kigali n'undi muntu wa Anseme na bwana. Okay, ibaso byangeze. Ndahera kora anseme hari abantu babiri bose kunyandikira. Bambere ni anseme. Yanditse ko
Yeah, but that's it. Sometimes we have inputs which are nominals. So we have to change the variables too. Yet they are nominals. Room by any of it, when indicates your name, do we have to change them into variable? No one could approach Lazit when you name it was. I muri SPSS needs the open gem, no knows it for variables. No one was going name in SPSS. Pre questionnaire, it was all for muri SPSS is for variables. If you hear or never variables, you're surrounding. Never in nomin, Rayandi, can never reason around it, never general of Dan. Manamagamanga would have done it. I don't have a unity and have a fatigue and a basin and we are voting. Girango and find that you sometimes you have any nominals. If you don't know Zinina would have done it, I don't communicate. Who could work with the CC? Okavoga to name to the Panaka Muri variable fee, but in one name, I can no more data view. To Canada, I'm not imagining that there is thing I use. Nevanda Vasus, Nikamana, Nikori, Nikrote, Juliette. In receipt, or send on no, and the Kamazina. You don't get a castle. I don't do more in the way I was first. I don't know what I'm going on. Sorry, I get the article. Miss Akumanicho, and there I would say question age. Or a question born the media. Naki would not. Data njye gushaka ziri qualitative cyangwa se quantitative. Ibyo ni ntuza ni bizambirwa kwa kwanza kwibaza. Niba data zawe ziri qualitative bivuze ngo ubwo ngiye gute mu mutwe haje mu kintu cyita focus group discussion cyangwa se interview. Kora ko njye gushaka ibintu njye kubaza abantu. In theory, I've got it in the quantity and similarly within the merit. You criteria. Consequence when you shaka don't is music good. Never in the catch our common womb TV, no, never catch our common womb TV notes. I don't go having given Magambo when I think of your living room. You tell you about is what is our way. I'm a gamble research yard in the quality. I don't go to see news quasi about visit. I use our analysis from a percentage. Ziri mu mibare baragamba kubiri imerike icyo gihe no kuba gukora questionnaire reka wenda twifashishe urugero dufite ahanga kuko uravuze uti naje nyererewe ari umuntu saje kimo kunyu sinzi ni kunyu mba hari kibazo umuntu nda paniza korode mu korode genda ku turi kumva okay and said okay and said kana uri kuba rwose turonde kala kuri be eh akomeza ngo ikaza ragira se uje uko la pesha reka twe se ibyo kama kanya aha reranga muri SSS ariko ifite mikoro ye ifite dufasha kwifata kuko kirimo turakubika garo umuntu ufite ifungu ya uko imino tini kwa saa sita zuri koze rumba rona koze wazo tutake kwa sabija kukubika ino tukunja mwane mwada kunja matuhuri za kwa angu makura haji which you get it to set up for not as a
Anga SPSS muri giye uje gukora quantitative. Research iza gusaba imibare, imimero. You make sure that you translate the questionnaire into quotes. Byumvikana iyo ibazo za gutegura. Uraza ukuntu uza kubikurikiza. Okay? Uraza kujya kubikoze kugira ngo bikinge ugomba kubaza ibibazo biri muri PPE we have context of response mara ino nifuka tujyendera mu uri gukora ibibazo ikibazo kwaza umuntu kwafata ino type ya mbere closed ended urugero urugero rwa closed ended inkurungu how was satisfaction with the customer service. That is an example. Why Kurenganzi Goku is a great demo, and it was an anonymous person. It is a product. Wamuhai, Nugati, Ali Jos, Jogos with Shaka, Arika Uramuri. That is a Mabon Quiz. Nukura Kosakupata is was about giving Savaji, Savaji, who fit the area with the code book. No look at your code privilege. I will go to Swiss Avana, other Swiss Arima. Abonga sinye service abasubiza kabiri abonga it is good abasubiza gatatu it is bad abasubiza kane is very bad mani maga ibuji banza ibuji ngiye gukora yihe search is it qualitative is it quantitative okay kuri indi ya kabiri ya tipe ya kabiri open ended with numerical response no no anga why independence wo kwandika igisubizo urambo nawe urenga cyane kimwe nshaka ari biguma kwa kuri nimero iyi the response must be in number urugero urajije kunkutsi what is your average expenditure in the restaurant on a weekly basis that is an example ariko gusiza umwana utinyandikira igisubizo kandi open and ariko How many years have you been registered as students at Bayan University? A hangar, a sugumai, the open, just in open. Ariko, Suizam. That is the end of the medical. Response. Ngira ngo kuri ikibazo kwajije. None usubire hejuru. Uti open ended with text response. Aha na ikibazo kiri open ariko distance ugomba kuyandika bimeze ko ntabwo muri nshaka. Ahubwo bimeze. Reba aka kuri kigero. Kwawe tutsaga to know that so extended the following with the following product. Kano kano with the following kamaze tutanga urugi bavuga tuti wena nge wawe abantu bakunda cyangwa se amaze muri ko muri karete avuga nda muri kinda runaka wenda wengwe uhinga ibizu bayi bayibi ki ya wengwe uhinga ibizu bayi bayibi ki ya matiki none nge ko basa bantu bantu ya guteka iki cyangwa se nti bakunda muri runaka barakobeza sumba ama sumba amatsi imyumbati y'ikoro none ngiye karitse icy'abantu bakuye kusoma cyane kusoma cyane ngo hayi nyuzuri sinje kugubwira ariko nubwo cyuzuze ikintu kiri mu maga ariko rafite mu cyo nageze gute mu cyo nako mane maga ntabwo za gusubiza ikintu kiri a partir icyo gize gute icyo navuze gusa bishobora kuvuga kuti niba hari ukunda kitari ibi ngibi ivuga ngo others kugira ngo tuze kwifashisha mu bukozi ngira ngo cyo indi type ya multiple response questions kinacyo kimeze nk'ikintu cya closed ending n'iyo baso n'izo wutse wende uri hano hari ngero ara twifashisha ara cyo bati uraza gusubira mu kampani shakwa ako ni iki what is your age. What is your ufitano singa police kenye choice ya mbere ni yingi choice ya kabiri
That is my answers. Multiple questions. In teacher, the community is a family. I don't know how to do it. SPSS data set nkayoherereza umuntu ikintu yabasha
reba muri muri code book akareba ngo wenda genda umugore na mwise rimwe cyangwa se niba ari ari location navuze ko umuntu utuye I Kigali wenda na mwise rimwe burasirazuba mwita kabiri icyo kibazo nyarakoze nituza kujya muri practice umuntu akaba afite access kuri tube mu rugero rworoshye ubone reka musubize wenda mu ndimo nkoresheje practice kugira ngo bizde kuyita bibona neza ni nkoresha practice kagatsiyo yandaza ku nkoresha practice kugira ngo wite ubibona ninjye muri spaces ninjye muri spaces wenda nkandikamo urugero rworoshye tugiye gukoresha practice ngikira aha ngaho rero tube nk'urugero wenda ikintu tuza gukodinga tube nk'urugero bajije umuntu ikibazo uti wenda tutangire dukore na practice wenda ID cyangwa se sheet number tamba wenda tuyenda sheet na wenda tuvuge ngo wenda ID wenda ID ni nk'urugero ino ID mvuze nimo kuvuga aha ngaha cyangwa se wenda nyito wenda sheet number uko babivuga kose aha ngaha twavuze yuko nta space igize gute irimo ubu byandika bifatanye tuvuge tuti wenda tugiye kubaza abantu wenda nk'icumi nk'urugero kandi kano kaba kari numerike wenda ntacyo duhinduraho ibi byose ntacyo duhinduraho noneho tuze tuvuge tuti ariko nitujya hejuru tujya kubona tujya kuri imeje turaza guhindura wenda ndashaka kugusubiza wenda nkoresheje nk'urugero wenda rwa wenda nka agenda wenda nk'urugero rworoshye nka agenda agenda ubusanzwe nituza gukodinga ko urajya kubaza abantu ibibazo ese uwa mbere tujye muri value ibi ngubu tuma nta muntu tutari kumwe ndakeka aha ngaha ariko aha ngaha biri numerike nta kibazo aha ngaha muri values muza gusubiza rimwe turaza kumenya yuko uno muntu ari umugabo tumwongereho hano muza gusubiza kabiri uno muntu araza kuba ari female araza kuba ari female noneho tuze gukanda kuri amini tumwongereho hano you add noneho dukande kuri ok nidukanda kuri ok twakodinze deja kuko gukodinga byo ntabwo turimo kugarukaho sasa aha ngaho wenda tuvuge tuti ndashaka kukwereka ko ikibazo urumbajije tugisubize muri mu bintu biri practice wenda uti wenda nishaka tuvuge iki ngiki noneho wenda tuvuge tuti name wenda waje wenda abantu batanu abantu name uko biri kose niwe wanditse amazina ntabwo ari ntabwo ari numerike amazina ari string ibingibi twayirebye ejo n'umunsi twabirebye ntabwo tubigarukaho noneho name ntabwo tuyikodinga label ahangaha hano dusobanurira ibyo twavuze ndetse hano muri label yacu ino turayita iki label wenda tuvuge ngo ni number tuvuge tuti wenda ni number namba cyami namba cyangwa numerotation cyangwa wenda numero wenda tubere tuti wenda ID number of sheets ni nk'urugero ID number of sheets noneho hano tujye gusobanura nabwo isi no gender ni iki wenda uti gender of respondent wenda uti gender of respondent hano ni ugusobanura muri rebo ni ugusobanura ugiye gusobanura andi detaye hano wenda tuvuge tuti names of respondent names of respondent wenda dushaka kujya n'indi variable imwe kugira ngo tuze kuza kubibona neza wenda dushaka kuvuga uti wenda have you drinks wenda have you take breakfast uno munsi mu gitondo hari umuntu afashe breakfast kugira ngo turebe niba ese abantu bafata breakfast urashaka kubara niba abantu baza bajya ku kazi wenda hari breakfast bafite cyangwa
batayifashe variable anako na nze variable irimo character iri irego barambwa ati variable wanditse ntabwo rwose bawo kugenda reka mvuge ngo ni break ubwo na nabitandukanyije nanashyize mes space breakfast no breakfast uko tujye gusubiza ibisubizo biri yes or no kugumana imagambo tujye kuvuga values ziri numerique urazanga aho uvuga uti variable zanje umuntu za kunsubiza yes umuntu za kunsubiza valeria no umuntu za kunsubiza no ndamuha valeria ndamuha code ya 0 no uyu nguyu na breakfast afata yafashe uno munsi nagira nkadinga umuntu za kongera ko afashe breakfast ndaza kumuha valeria ya yes mane magambo no yemeje ko afata breakfast nawe mwadingeho hano noneho nemeze kuko rero bibaye valeria zibaye imibare ubwo noneho hano urimvikana yuko biri numerique with if wenda hano ikiza kugorana umuntu ashaka ufite amazina maremare wenda mukamana cyangwa se wenda ibindi bintu wenda irindi zina rirerire byiza nuko izi ngizi turazongera mwenda tuzigire 15 kuko umuntu ashaka gutanga amazina maremare ibyo birashoboka ariko breakfast kuvuga ngo yes oru none ari ibintu bigize sheet urupapuro rumwe ebyiri eshatu enye eshanu nabwo ntabwo bigize cyane decimals hano nta decimals igomba kubihari muri no sheet hejuru na decimals igomba kuba ihari hano ni zero hano ni zero gender yumvikana ko na decimals ihari nayo ni zero ngirango hano nta muntu afite ikibazo noneho breakfast nabwo ntabwo biza koza mu bintu by'ibice nabwo ni zero ahangana igihe wandika imibare ukwizera yuko haza koza mu bintu by'ibice noneho hano ukaza gusobanura uti wenda did you take breakfast did you take breakfast in the morning ni ikibazo tubajije umuntu kugira ngo turebeze wenda ashaka wenda gukemura ikibazo wenda cy'abantu wenda badafata breakfast waje umuntu ikibazo ati did you take breakfast in the morning noneho tujya ngaha muri measurements id ukurumba id rupapuro rumwe mapure ebyiri mapure eshatu mapure enye mapure eshanu rupapuro rwa mbere tanye rwa kabiri which is actually nominal ugira ikibazo araza kumbwira muri comments mukanya noneho gender ni iki ndi umugabo cyangwa ndi umugore that is nominal ubajije umuntu ti name string ufite amazina umba ntago makugira ni nominal breakfast ni uravuze uti yes or no mane magambo bino biri yavuze yes or no watanze washyizemo category ya mbere ni yego kategori ya kabiri ni no noneho urangije uzara muri iki bita data view dufite sheet dufite gender dufite name dufite breakfast noneho rero hano sheet ku rupapuro rwa mbere abantu jist n'abantu tujye kugira rimwe kabiri none tubaze abantu batanu gatatu barababoroje kane wenda gatanu ok gender urabona yuko muri gender nituza gushyiramo umubare twavuze ko gender twakodinze gute natubyibuka twavuze uti gender hano nitugaruka kuri nuza variable view gender umuntu usubiza rimwe ni male usubiza kabiri ni female ok rimwe ni male kabiri ni female uzahangaho muri data view uvuga uti umuntu wasubije rimwe ariko uvuga ngaho hari ikintu twirengagije name ubu ni byiza nuko name twari kuyibanza name tujya kubona gutanga amazina wenda John hano kwipoza amazina wenda Clarisse Clarisse nene muri twabajije wenda Sandra
wenda Sandra muri data set muri ya meta data yacu komo twaje tuvuga hano izi data zishobora ko ari nyinshi cyane zira nka 200 cyangwa 300 none hano dushyiramo wenda ibindi zina wenda umuntu witwa Peter noneho tubaje undi muntu w'umukobwa nabwo witwa Claire bo turangije kwandika amazina kwabaye tuti muri gender abahungu bafite code ya rimwe abakobwa bafite Clarisse bafite code ya kangahe kangana ko n'indi typing amwe umubare n'ubwo tumana niba umuntu ari male cyangwa ari female uwa gatatu Sandra nawe afite nozi ya kabiri uwa kane ni Peter Peter afite code ya rimwe kuko ni umuhungu uwa gatanu ni Claire Claire afite code ya kangahe code ya kabiri kuko ni umukobwa noneho breakfast ni nk'uturi tujyane muri data view yacu tujye kureba se breakfast twayihaye kuko ushobora kubyibagirwa breakfast twavuze tuti umuntu uza gusubiza no twamuhaye zero umuntu uza gusubiza yesu twamuhaye kangahe rimwe ubwo reka muri variable muri data view yacu turimo turajyana dukoresha data view na variable view tugereka muri data view aho tuza gushyira amadata yacu wenda tuvuga ngo John na breakfast yafashe afite code ya zero tuza kuri Clarissa wana kunushyiramo zero kubera ko muri variable view jinsi wamaze gutanga ubusobanuro wamaze kuba ko umuntu udaza gufata breakfast ni zero wafashe breakfast ni rimwe noneho tuvuga tuti Clarissa yafashe breakfast mu gitondo afite code ya rimwe Clarissa ajyanye na Sandra mu gufata na Sandra nawe yafashe breakfast nawe afite code ya rimwe na Peter nawe afashe breakfast nawe afite code ya rimwe noneho Clarissa nta breakfast ageze gute yafashe afite code ya zero aha kurikira ahangaha rero nuza ahangaha kuri kano gafresh niho ukurika umuntu akabona hano hejuru dano hejuru hari ama menu file edit view ugakomeza fresh iranga nuklika uraza kwa noneho za code wageze gute washyizemo mane magambo niba umuntu wamubwiye ngo gender nasubiza arakari mar ni rimwe nasubiza female ni kabiri niba mu access kuri data zawe agakari kano hejuru araza kubona code wageze gute code batanze nonya ukirikaho haraza noneho ibisubizo geze gute biri muri data set yawe mane magambo angaha hano muri no data view harimo amakuru yose agendanye na variables zawe so ati niba ushaka kureba amakode batanze urakirika hano hejuru noneho niba ushaka kureba aya makode arasobanura iki urongera ukirikeho ugere gutse ubibone igisabwa rero ni kimwe ku kibazo numbajije umuntu niwe wamuhaye access kuri data zawe noneho umubwire ngo na code natanze ni izi ngizi kugira ngo bize kumufasha nawe mu byo kuri kwanaliza niba ushaka gukora muri data analysis muha amakode ariko nawe niba wamuhaye wenda wamubwiye ngo gender ni rimwe nuza ni kabiri akajya muri data view afite ubushobozi bwo kuza kubona buri kimwe cyose washaka kuvuga ntekereza ko aha ngaha bigenze neza wasubijwe yego byagenze okay mesebo bo ndumva nawe undi muntu ufite ikibazo ubwo hari umuntu ufite ikibazo reka nze ndebe niba hari umuntu wateye urutoki kugira ngo tumusubize ninsanga nta muntu wateye urutoki ubwo bivuze ko nta kibazo gihari ubwo ndahita nza nkomeze okay kugeza ubu ngubu nta muntu ufite ikibazo nkoresheje ibyo ndimo kurebesha amaso ubwo bivuze ngo tugiye gukomeza tujya muri practice reka twese turacyari aha ngaha twese dushyiremo SPSS muri mashini zacu dushyiremo SPSS Uh,
Ok, msembona message y'umuntu turitse huye. Rafite kivuze cyuko restaurant zitangira saa 6. Ngo rero ko rakwisaza zigeze tugiye kuba duhagarikiye aha ngaha, dufate pause kugeza saa 8 ntigeza ko tuba twangije twese. Noneho kuva saa 8 zuzuye neza. Turaza dutangira session no ya data entry. Ariko ubwa gato ngaho dufite email zanyu mwese muraza. Mwamaze kubona email tujye koherereza noneho ni email iriho ikibazo kirekire tuza kwifashisha muri data entry no muri data analysis uze ugifite niba unagiprinting ugiprintinge niba ugifite muri machine ugifite muri machine kuko icyo kibazo nicyo kiza kuduha umurongo nyirizina no tuza kurebera ibintu byose bijyanye na data entry na data analysis ubwo rero kuko dufite email zanyu mwese tujye kubibaha muze kuba mugifite icyo kibazo mwese ku machine yanyu cyangwa se mwagiprinting Kurako rero umuntu yihuye yifuje ko tujya muri pause reka dufate pause yo kugera saa 8 turenge dubere saa 8 zuzuye murakoze cyane ariko hano mfite ikibazo kimwe cyangwa bibiri tutaragenda kugira tutaza kubuza umuntu uvuga ngo aricyo ntabajije akibaze tugende nta muntu ufite ikibazo tujye muri pause igeza kuza saa 8 tuzakomeza training nyuma ya saa 8 Hello Yego ngiye mfite ikibazo hano kuri weed ibisobanuro byawe ntago nabyumvise neza muri variable field ino with it ni number of digit urugero rworoshye reba hangaha niba turi kumwe cyangwa wenda ayi kweze tuzi yuko zino ayi dufite iyo wanditse ikintu kiri irego mashini irakikubwira ko yatse ibintu wanditse rwose wasangana n'igihe gushyira ibintu gisipasi wenduti ayizi gomba kuba urumba ni ibintu bigiye biri numerike noneho hano naha ngaha warubajije uti ntabwo numvise wedi icyo bivuga bivuga number of digits cyangwa se number of characters ese iyo variable yawe ifite characters zingahe turi kumwe niba mvuze ngo ayizi nk'urugero izino ayi dufite ibifite imibare cumi n'ingahe cumi n'itandatu bivuze ngo nushyiramo imibare niba ifite default y'umunani ugashyiramo imibare iza kurenga umunani ntabwo SPSS aribwo iza kubifatamo ikabigira ibice meke ngashobora ko rero niba ayi dufite imibare cumi n'itandatu increasinga ongera uno mwanya uvuga uti ndashaka ko digiti yanjye kuko ayi ari cumi n'itandatu ahangaha nshatse narageza no ku makumyabiri kujya mu making washaka ibintu byose nziza kwandika muri data view biza kugera gute biza kujyamo mwene magambo ino width ivuga number of characters cyangwa se number of width ahangaha urugero kuri name twavuga tutireka wenda name hari umuntu ushaka kufite izina rirerire cyangwa izina rigufiya aha kugira ngo tumeke ngo ashaka amazina yose aza kujya muri SPSS reka tubwira tubwira umuntu ufite izina rikabije wenda afite wenda izina rifite digit wenda 20 cyangwa 15 wenda yitwa wenda nzamurerera ikimana yamumpereye urumva izina ni rirerire nuri ha default ya 8 rishaka kutaza kujyamo ariko increasing size uvuga uti wenda umuntu uko byagenda kose nta muntu ufite izina rirenga digit 30 uko ngo ubigenze uko ngo Okay. Yes, thank you. Nabyumvise. Merci beaucoup. Undi muntu umwe nawe hari tugiye guhagarikira aha ngaha. Noneho twongere duhure isamunani zuzuye. Mwakoze cyane mugire igitaramo cyiza turasubira isamunani zuzuye. Merci beaucoup.